reka nkubwire muri iyi si nutiyitaho nta wundi muntu uzakwitaho ubyuka wirebe wihindukiza uvuge ngo uyu munsi nambaye bijyanye n'uko ndi wisige wiryohere muri make. Chérie. Bonjour. Deborah. Wahageze? Sapa cyane. Uraho neza. Uraho neza. Iminsi myinshi. Cyane. Ukomere cyane. Narakomeye. Amakuru. Uraho. Niko. Karibu nanone. Karibu. Mwabonye mushika inaha? Cyane. Okay. Deborah. Ndabona rwose kabisa umeze neza warabyibushye cyane. Umunsi no kwiyongera. Warabyibushye pe. Hashize igihe. Ni igihe kinini. Niko hakurya se y'umupaka bimeze bite? Ni amahoro. Ameze neza. Yego. Okay. Ako mukobwa wanjye nawe ndabona umufashe neza arasa na bike. Urugo. Akazi kabo kagakora neza. Umukozi twabanaga ndo umusiribateri twamaranye imyaka 10. Yahavuye ajya gushinga urugo kubera ko twamaranye iyo myaka yose yari akiri umwana twamaranye twatandukanye agiye gushinga urugo. Sibyo? Nawe rero ntekereza ko madame atazigera gufata nabi. Ntabwo umutima wigira. Sibyo? Hanyuma akazi kawe kagakora neza. Sibyo? Yego. Deborah. Bo, ngiye mu kazi. Umugabo wawe atajya ahinduka. Aracyagira umutima mwiza nk'uwa kera. Shana yahindutse pe. Shawara hiriwe. Imbere niko n'ubungu bameze. Reba ahantu. Suni heza cyane. Cyane. Ariko reba umutima w'umugabo wawe aratangaje arabyuka ashaka kumenya amakuru y'abantu bose abaje ya agira umuntu muri we. Afite umuntu. Ko nyine abayumva ko nta muntu wasanze ari we nta muntu Muto wabonye inzu we. Niki. Umwuka gusa ni itara. Ari ni convention. Oya ni itara. Ahubwo se gihe Rosine ko yampamagaye akambwira ngo hano ngo hari ibintu by'ibibazo. Hino Ngiye kugenda. Yari mu kikaro. Okay, nta kibazo. Nacanzwe nyine ariko Rosine yarampamagaye yarambwira hano hari ibintu nyine birenze atakwihanganira ngo hari ikibazo ibintu byinshi nyine. Ko ndebye hano ko nta kibazo mbona sibi. Yaguhamagara akubwira ngo hano ngo hari ibibazo ngo hari iki? Ibihe bibazo se? Bitameze neza. Nasa yabikubwiye? Nta kintu yambwiye gutyo. Rero ngo mbwire. Debo nturi mu byana wanjye cyane. Rosine si murumuna wanjye. Simukunda nabuze. Ntacyo nakoze wese ko twasangiye akabisi nagahe kugira ngo twese dukure. Sibyo? Ariko Rosine yadukanye imico mibi. Yadukanye imico mibi hahandi Rosine yibambazaga ku mugabo wanjye yashaka kuryamana nawe ndavuga ni ntabwo uyu mwana nabana na Rosine nzi uzi ku mugabo wawe gogo Rosine ntabwo byo biratinyuka. Iyo mico urabizi no mu muryango wacu ntayibana. Rosine rero byarabaye iki tugiye gukora nicyo kintu cyatumye mwirukana. Nagenda asubiza ubwenge ku gihe yitekerezeho niyongera kumera nk'uko yari nzamugaruka. Bitari ibyo azaguma ahari. Agatinyuka kubaka. Rosine yaratinyutse ashatse kuntwarira umugabo. Urumva? Narambwiye ni nta rutugu rukura ngo rusumbe ijosi. Sibyo? Ndakureze uzanya amabuno ugize iki none wowe urashaka kunsenyera. Nabaga muri korari. Ariko sugira ngo ni ibyanyabyo barambeshye. Yego ngaho mbwira nta kibazo. None aho umuhungu witwa Kazungu akajya nereta. Numva none anjyana muri botike yo kwa Matayo angurira irindazi ariko ni kera. None ratacisha akaboko hano agiye gufata kwibere musunika noneho perezida wa korari yinjiye baravuga ngo ndi indaya. Barambwira ngo barampagaritse ariko ngiye ntabwo ndi indaya. Bari kumbeshyera. Noneho
mama wanjye avuga ngo ubwo ni musanzwe mama wanjye no kubera asengera muri assemblée de Dieu mama aravuga ko iki mwabeshye umwana wanjye mumubeshyera mama arambwira nigire muri assemblée de Dieu byonyine kuri ko ngende n'isugi ntabwo mubeshye n'imbere y'Imana yo mu ijuru isugi tugende nkwereke mabuja ntibinyereke uranyeka gute nakubizi habyo nzi babyerekana gute ngo haba hariho agashashi ngo k'umweru ngo nyine ngo haba hariho agashashi k'umweru nyine kaba kari hehe kaba kari hehe kandi muto hari ibintu urimo kumpisha njye nta nubwo njya mbeshya ni izina ry'Imana okay nta kibazo ibyo byose tubireke sinshaka no kwirirwa mbyinjiramo cyane icyo nakubwiye wacyumvishije sibyo nize ko ibintu nakubwiye byose wabyumvishe icyo nashaka kubona ni ukubona umenyera uriya muhungu wahita ugenda musajya ngo tubigenze gute basi ntabwo ngenda batsomarana umwanya ngakora mu bintu hagarara hano sibyo asibe twajya ntabwo nshaka nawe nyine witondere none se ubu Finding life alone